3. Good. Muri Rayon Sport rero byifashe gute? Rwose abareyo ndabona barimo kuza gake gakeya. Umutoza byifashe gute? Za ndani zo muri Rayon Sport twahabareyo, wazimanuka. Nibyo, uko ibintu biteye, ku munsi w'ejo ku isaha y'i 11 kuri hoteli ya Delight hariya i Nyarutarama, ikipe ya Rayon Sport yari ifite umutoza wayo, coach Afahami ya Lotfi, wari watumijwe na perezida wa Rayon Sport Twagirayezu Tadeyo, ndetse n'ushinzwe ibijyanye na administration muri Rayon Sport ndetse na technique, akaba ari we Irambona Eric. Irambona Eric ndetse na Tadeyo beretse umutoza wa Rayon Sport Afahami ya Lotfi umusaruro we, bawushyira no ku mpuzandengo cyangwa se bawubara mu mibare ku ijana. Yagize 21% y'umusaruro. Ntabwo imikino yakinnye, Ruvuyanga, win, imikino yatsinze, gutsinda match biri ku mpuzandengo ya 21%. Baramubwira bati: "Rero uyu musaruro ntabwo uhagije, ni muke." Baramubwira bati: "Rero uyu musaruro ntabwo ukwemerera kuba wakomeza gutoza ikipe ya Rayon Sport." Banamwereka umusaruro wabonetse nyuma y'aho agendeye, aho ikipe ya Rayon Sport yatsinze imikino itatu, itsindwa umwe wiberuka gutsindwa na APR ibanyagiye 3-0. Igitekerezo cy'ubuyobozi cyagiraga kiti: "Bwana Afahamiya Lotfi, reka dusinye icyitwa release agreement, hanyuma dutandukane mu mahoro. Turaguha amafaranga turi bwumvikane, hanyuma ntabwo turi busohore ibaruwa yo kukwirukana." Aka kantu karakomeye cyane mu kumve. Ubundi umutoza kimwe n'undi muntu, nta muntu wakwishimira ko ugira icyasha cyo kuvuga ngo wirukanwe, nta muntu wabyishimira. Rero yaravugaga ngo: "Reka tuganire, tunegosiye, dutandukane ibyo bita amicably, mu buryo twumvikanyeho nk'inshuti." Mutual agreement. Mutual agreement. Ntituvuge ko twakwirukanye, ahubwo tuvuge yuko twatandukanye tubyemeranyaho. Ibyo ntibyanduza CV yawe, nta nubwo ahandi wajya gusaba akazi wenda hatari mu Rwanda batinda cyane ku musaruro nkenewe wo muri Rayon Sport, kuko icyatuma bajya kwiyenteresa mu kuvuga ngo wagize umusaruro umeze ute muri Rayon ni igihe waba warabahawe ibaruwa yo kwirukanwa, bikanandikwa mu bitangazamakuru ko wirukanwa. Nibyo bibi kuri career yawe. Bamwe tubaretse tukajyana icyo kintu cya mutual agreement, cyangwa se tugatandukana amicably, cyangwa se tugatandukana mu buryo bw'ubushuti twubyumvikanye, ntitwirirwe dusohora amabaruwa yo kukwirukana, ukadusinyira ko dutandukanye, noneho tukumvikana amafaranga turi buguhe, tukabona gutandukana. Umutoza Afahami ya Lotfi arababwira ati: "Nta mpamvu n'imwe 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 mfite yatuma mbemerera icyo kintu. Mwebwe mukore ibyo mushaka gukora, hakurikizwa amategeko ari muri contrat y'igihe njye namwe twaba dutandukanye." Icyo yari abasunikiyemo ni ukubwira ubuyobozi bwa Rayon ngo: "Niba mubona koko 21% umusaruro wanjye ari wo mukino natsinze, ni munsezerere, hanyuma mumpe ibyo mu ngomba. Ubwo nimunyirukane, mumpe ibyo mu ngomba." Okay, nta nubwo byatinze, saa 12 n'iminota nka 15 mbere yuko nza muri Magic Lineup, umutoza yari asohotse yitahiye, kuko yari amaze kubona ibyo bamuperezanse, abahaye n'uruhande rwe. Arasohoka arataha, ariko asohoka nyine basezeranyeho, ntabwo yivumbuye. Aravuga ati: "Rero ndabashimiye, uruhande rwanjye ni urwo, namwe uruhande rwanyu narwumvise." Abakora mu kiganza, arabasezera, aragenda. Nabo nyuma gato barataha. Aba bagabo baravuze ngo: "Kugira ngo tumwirukane, tubanze turebe ibyo dusabwa kumuha muri contrat birahari." Kuko Rayon, turaje tubigeho, yari imaze mu minsi mike kwakira ibaruwa ya FIFA. Ibabwira ko batemerewe kugura abakinnyi muri uku kwezi kwa mbere ndetse n'umwaka utaha wose, paka bishyuye umutoza Robertinho, ndetse bakanishyura umukinnyi Abdoulaye Jalo. Turaje tubigeho nabyo, ni ingingo ya kabiri kuri Rayon. Ubwo rero baravuze bati tudakora ikosa rindi tukisanga nawe dutandukanye nawe, ariko hari ibyo tutubashye muri kontara ye. Iyi kontara bari barohereje umugabo w'umunyamategeko wo muri Afurika y'Epfo wo muri Rayon. Iyi kontara bari barayihaye abanyamategeko bamwe na bamwe bo bazi ibintu by'umupira hano i Kigali, ndabazi, wenda simbavuga. Iyi kontara yari yanyuzwemo nanone n'umunyamategeko wa Rayon Sport ujya ubafasha nanone nk'iyo bafite nk'ibirego, witwa Olivier. Bose ni abantu batatu, bose bahuriza ku kuba Rayon Sport, icyo kontara ivuga, niba isezereye Afahami ya Lotfi, igomba kumwishyura amezi 3 nk'imperekeza, bagatandukana. Bose bari babihurijeho. Bongera kubahamagara, bavuga ati mwongere murebe muri kontara nibyo. Baravuga ati rwose uko twabyize, uko twabisomye nibyo, mumuhaye amezi 3 mwatandukana. Rayon rero yari imusigaye mu kwezi kumwe kwa 10 itari yakamuhembye, ukwezi kwa 11 kuko ariko ari bwirukanwemo, n'ukwezi kwa 12 n'ukwezi kwa mbere, niyo agomba kuba amezi 3 y'imperekeza. Does it make sense? Biri kumvikana? Cyane. Bivuga ko Rayon imurimo ikirarane cy'ukwezi kwa 10, irongeraho amezi 3, ari ukwa 11 yirukanwemo, ukwa 12 ndetse n'ukwa mbere, araba amezi 4 imbumbe. Ayo mezi 4 ku muntu uhembwa 5000 by'amadolari birahita 20,000 by'amadolari. 20,000 by'amadolari, ruvuyanga. Hariya hembwa bitanu cyangwa 3500? Oya. Si miliyoni 5 ahembwa? No, oya. Eh? Ni miliyoni 5 z'amanyarwanda. Ni miliyoni 5. Sorry, ni z'amanyarwanda. miliyoni 5. Muri bitatu Ubwo ni 500 miliyoni by'amadolari. 20 ahubwo agomba Ya, kumuha. miliyoni 20. Ni miliyoni 20 agomba kumuha. Niyo rero zigomba kuba. Perezida Tadeyo yemeye eshanu nka perezida, Sadati Munyakazi yemeye eshanu. Yaba 10. Abantu bandi bari muri entourage ifasha Tadeyo bemeye eshanu, zibaye 15. Ikipe, konta ya Rayon Sport, nubwo nta kintu cyaba kiriho, ariko burya hari udufaranga Skol inyuzaho ku kwezi, hari udufaranga bashobora kuba babonye wenda mu tumace twashize, hari utuntu Canal inyuzaho tw'udufaranga duke duke, kameme eshanu zishobora kuboneka kuri konti ya Rayon Sport. Vene zikuzura. 20 naho ziri buve. Eshanu ekipe irazitangira, eshanu Tade arazitanga, eshanu Sadata arazitanga, eshanu abantu bariya ba Mike, ba Ba Kelly. Ferdinand Manifa, ba Kelly, bariya abagabo bandi. Abamushimire. Abamushimire baranagaho. Ntabwo yabura duce ashyiraho. Simbizi. Eh? Kubera? Nk'umuntu uri hafi ya Tadeyo. Ayaga mushimira agira amafaranga. Simbihakanye, ndabajije. Ikintu mvuze simbajije, ndavuze Ariko nimushimire buriya uraseka. aranagaho, ndabajije, simbihakanye. Ategetse. Reka tugusubize. Yabura n'imwe ashyiraho. Aranagaho. Ategetse. Ikibi ni uko wenda twashidikanya ngo aranagaho se, buriya arayafite? Kuba ayafite, arayafite. Rero aranagaho. Agomba gushyiraho. Ubwo Agomba rero- gushyiraho. Gufasha Tadeyo gutandukana agomba n'umutoza. Ndaciye ku ruhande rwose, ndaciye ku ruhande. Amafaranga barayamuha uyu munsi, ibaruwa mu kanya saa 4, tugiye muri pause, iri kwandikwa. Tariki 13 z'ukwezi kwa 11. Uyu munsi ararara abonye ibaruwa, uyu munsi ararara yishyuwe. Kuko niyo tariki n'ubundi kwa kwezi bamuhagaritsemo kugomba kurangira. Yego. Uyu munsi. Kuvuga ngo bitabaye ejo.